abantu nibakuvugisha kuko abenshi baba bifuza gutaha eh baba we akabikaza guterero uyu munsi koma n'ufite ibyishimo bidasanzwe haba iki oya uko twatuye peza w'igihugu niko nanye mbonye Brumovic yes ine wanjanye mu bihugu byose inde uwa Brumovic ubwo ninde ubwo bushatse kuba akabikarimenye nayo wabirebye ubujye umugore n'ubyara oya ariko nabo tumumenye na uzi na uri umumenye amaso ariho ninde Brumovic bamwita baramuvunye nabarwa gakacondo sishanono baragiye babantu banungunike ko muvunye mubonye mu nzove bivuze iki ku mukunzi wa Rayon Sports we nagara umukunzi ni igihango ni igihango numuvandimwe niyo narinda pfuni niyo na napfish na mubonye byanahita nama umuryango wagushingura cyuvugira cyuvugira aho ngaho mwami imana twari twarihebye none imitima yacu igarutse mu gitereko iyo wavuze urasohoza kandi cyo wagambiriye ushirwa ruko gisohoje turagushimiye imirimo n'ibitangaza ukoreye Rayon Sports ukaba tugaruriye abayobozi ibyo bishimirwe kandi bihererwe icyubahiro natwe nk'abafana rero mwami tuzajya dufana tunagusenga ibyo nabyo tuzajya tubiguhera icyubahiro turagusabye rero umunsi wejo uzatugenda imbere abamarayika batugote natwe tuzaba turi hagati tugenda tuvuga ati Imana ushimwe warakoze kuko ibyo wadusezeranyije bisohoye byambaje mu izina ryera rya Yesu wambwira imwe gusa amen inkuru nziza ni ibikombe Rayon Sports dafite igikombe ntacyo ufite kandi ntiwagira igikombe utaje kuri tapis vert iyi ni iduhereza ibikombe twaje hano rero kugira ngo dushake ibikombe twaje hano kugira ngo dusupportinge ubuyobozi buhari ikipe ihari supportinge kugira ngo twese dufatikanye nk'uko 2019 byagenze tukazenguka igihugu cyose dushaka igikombe n'ubu duhagurukire rimwe duhagurukire hamwe tugende hamwe dushake ikintu kimwe cyitwa igikombe ngiki kintu kitugenza rero hano mu nzove kandi mwabibonye koko abagabo b'inkorokoro nka muvunyi mwamubonye tade yari hariya rwagacondo marite bafuraha n'abandi benshi ni ikimenyetso cy'uko rero abariyo twaje ahubwo barize babandi muratwiteguye nicyo kibazo gikomeye perezida niki kiba kidasanzwe gitumye umwongera guhuriza imbaraga hamwe bahashize iminsi tutayibona niki cyabe kidasanzwe muri Rayon Sports nibyo koko mperuka no mu myaka ishize ine ishize kuko mperuka no na nkiri perezida wa Rayon Sports uyu munsi kuba twaje rero nicyo navugaga yuko dushaka ibikombe ariko nanone tukanavuga ngo twongere tugende mu mujyu umwe duhagurukire hamwe twishimire hamwe dushakire mu Rayon Sports ahantu ari hose ibyishimo tubicishije mu ntsinzi kandi tubicishije mu bufatanye l'Union Faire la Force ibyo byo birazwe l'Union Faire la Force donc nta yindi choice dufite atari kugira ngo dushake uburyo bwose bushoboka kugira ngo tubone ibikombe haje en parlant de l'Union uri kuvuga mukanya Brezza Muvunyi gose abwiye abariyo ati imandi muvuga zabayonizi yewe mugenzi wanjye we yanabwije n'ukuri president ngo aruhande rwa Sadate n'urwa Muvunyi abareyo icyo kintu byibuze bavuga ko nta n'igihe hari nta n'ikikwiye kubaho aho hereje ni wakomeye cyane nta mpamvu y'ibice nta mpamvu y'ibihande nta mpamvu y'iki icyo duhuriraho twese nk'abareyo identité ni blebla blebla rero ni ya spirit ya Rayon Sports ukunda gikunde ukunda Rayon Sports ni igomba kuturanga kuba twavuga ngo igihande cya Muvunyi igihande cya Sadate pe importe nta kintu byatumarira ariko iyo tuvuze ngo Rayon Sports uri i Rusizi uri Bruxelles uri Washington uri mu nzove twese tugaguruka nka Rayon Sports nicyo kinini icyo ngicyo kandi kikanashimangira nyine iniyo kuba abantu bagira iniyo ntago bivuze yuko bari batatanye ahubwo wenda bahurije imbaraga ku kintu kimwe kugira ngo bazamukire hamwe ako bwana Sadate uruhande rwa Muvunyi uruhande rwa Sadate byaravuzwe
uvuze ko heruka hano mu myaka 4 nawe avuze ko ari mu myaka 4 aheruka ni inde wafashe ya mbere ngo yegere ndi kuko ntabwo twakunze kubabonana byaranavuzwe ni mwebwe mwihuje cyangwa nkuko bivugwa ko hari ababahuje koko barahari ese ugira ngo cyaduhuza kirenze Rayon Sports at the end ati ibyo wakora byose urajya ku ruhande cyangwa ntuje ku ruhande uragira ute ariko ibyishimo by'abareho biba muri Rayon Sports icyo ngicyo cy'ubwacyo gishobora kubahuza ariko tutanirengagije ni igihugu gifite leadership gifite ubuyobozi budashobora kwemera na rimwe yuko inkingi twubakiyeho yitwa gushyira hamwe gukorera hamwe mbega gukorera hamwe n'ubumwe n'ubwo bumwe tuvuga ntago dushobora kubica ku ruhande yaba igihugu yaba ubuyobozi bw'igihugu yaba twebwe ubwacu imitima yacu byaba ngombwa yuko rwose tubone yuko bikwire kandi ari ngombwa yuko twubakira kuri iyo ntego kuko murabizi nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu iki gihugu abanyarwanda twahisemo kuba umwe nta yindi choice preza kuri kutarwara rwa twita tubonera active cyane hari ubutumwa bwihariye ku munsi weje ugiye kubwira abayovu ore aho kiyovu zababaza ababyeyi n'abavandimwe urumva abayovu abenshi n'abavandimwe bacu n'ababyeyi bacu nibyo she n'abavandimwe bakubwira mu kibuga rero byabyahindutse niyo mpamvu ushaka kubiyungiraho turashaka kunywa ngiti inzoga ntago bibujijwe ndabaza she ariko reka mvuge ngo umusangi w'abareyo celebration y'ejo reka tuyikore kuri Kiyovu comeback ibere kuri Kiyovu Kiyovu rero itegure kwabare abariyo twaje kandi kuza ntago ari hano gusa ejo twuzure stade hakiri kare kwa kundi twabigenzaga kwa kundi twishimaga dutsinde umuyovu tumuririmbire hejuru tumubyinire hejuru tumanuke no mu marangi naho tubabyinire niturangiza imitima ituze igihugu cyose ibyishimo bibe byinshi